Mukamusoni, ndapfuye. Mukamusoni, mpamagara polisi. Ndapfuye, Mukamusoni we. Sohoka, Mukamusoni. Aho kare wogiye reka gukabya, uri kunjana yenda ndasoje kwitegura. Aho, Mukamusoni. Ni iki? Ugiye nakubwiye ngo sohoka tugende kuri piscine tuje gukaraba, urashitegura ibiki? Hanyuma se ndagenda ntambaye? Kambara ubusa cyangwa wambara amababi. Ubwo se wambaye ubusa? Ese kare ndajana iki gihutiya n'iki gishati? Ikigutiya n'igishati, aho kubyivugishwa nkaho ari wowe wabiguze. Hanyuma se hari ibyo wanguriye cyangwa wibagiye ko nagurishije uduhene twanje kugira ngo mbigure? Hajya aha, none igikabutura wambariye hose ninde wakiguhaye? Ni wowe. Tuza rero, cyangwa nasho nzakikwake uje ugenda wambaye ikibuno. Yego nyagasani, kare ibyo ngibyo byihorere. Ahubwo se ko njanye, wowe uzi koga? Aho, Mukamusoni, uyobewe ko kigutera ikintu cya mbere nakubwiye nzi gukora ari ukoga? Ah, abantu bose batereta ntubizi ko baba bari kureshaje abantu, ariko Gusa, Mukamusoni, kuyo nakoresha ndi kubera ngo nzi koga, uyobewe ko twaturanye n'igishanga mpora mpora noga? Akoze karo, amazi y'igishanga adashobora kugera n'umuntu mu ntege, niyo ubwo wogeragamo, cyangwa ugiye kunjana mwira piscine nurangiza unteze ibibazo urohame. Aho, Mukamusoni, urazi ko utazi amategeko yo koga? None ukuvuga ngo umuntu wozeho, waba waroze mu gishanga, waba waroze hehe, ahantu hose waba warogeye, ahantu hose ugeze, buriya usibye na piscine, no mu kivu nagira nkakaraba, no mu nyanja nagiramo koga. Karo, uje untera ubwoba kurusha bari abana banje. Mwakoze, Mukamusoni, utera ubwoba bw'iki? Ko njamo n'ibintu byose bigira umuntu ubizi ubizi. Uzi ko nje no muri yateye iwacu ari nje muntu babaga bakeneye kuja koga, kamwe ati ngwino, ababyeyi bose kamwe ati jana abana bacu, kuko iyo bari hamwe nawe ntatwizeye umutekano wawe, kuko nta muntu waruhama uhari. Karo, kukwizera bija bingora, nzigiye gutwara telefone, hagize ikibazo kiba nuhamagara. Ubwo se telefone uyijanye ikagwa muri ariya mazi, noneho wazongera guhamagara umuntu gute kuko nta mafaranga yo kukugurira? Nese telefone iruta ubuzima bwawe? Erega wonteza ibibazo, ndakuzi karo, rujumena nk'abana b'impinja nawe. Mukamusoni. Ni Ibi iki? bya telefone bireke ahangaha, ntago nta muntu ugiye kuja gupfira hariya. Ahubwo ndanira ikidini kinasize hariya, tugende. Ibyo ni uguhora unywa unywa. Unywa unywa. Si umugore Ngize warera. gahogo kera. Ariko se, Mukamusoni, Ni iki? ntabwo uzabona abona iyo abazungu basohotse bari kuri piscine, twa baba bicayeho, ntabwo uzi ko baba bafashe ibintu by'ibyo kunywa Bari bagenda kunywa banywa? se? Aho. Ngo ndi kubona cashizemo Mukamusoni, genda ugire unyongere mu tuzi cuzure. Ariko se ubwiye gufata icyo kunywa ukiduruzemo amazi kugira ngo ugende no kuyagira karushaga? Ako se, Mukamusoni, Ni iki? tubona ko aga bacuruzemo n'amasukari manini ngo Oya. agasukari kagabanye. Karo, dore icyaro kibamo ntikikuvamo. Uzi ko ukiri umunyacyaro, ni ukuri. Okay, tubifate tishwa n'utugenda. Ese turaba ko tugeze ku mazi, Mukamusoni? Yego, ko ndi kubona ari gutogota, ni iki? Ako se, Mukamusoni, utangiye gutinya amazi ubu ngubu koko urayinjiramo? Oya, ndayinjiramo karo, ahubwo turinjirira hehe? Gusa, Mukamusoni, uzi ngo uraza ugahita witira mu mazi. Uraba nose turubana hariya ko hari udutebe, urabanza ukicara hariya, ukabanza ugafata akaodeur, ukabanza nyine ukareba ukuntu amazi asa, ukareba ibintu byose, amazi yajamo nyuma. Tugende rero tuje Ngwino kwicara nkwereke. turebe. Nanga zana hano kwanza mbanze nsomeho, ubundi nzakwigisha hano, hano nzagusirimura tugire ikibazo. Mbega amazi ari gutogota, twagira ngo ari mu safuriya we. Turebe udutebe aha ngaha, ubanza ukicara, ukabanza nyine ugafata akantu k'akayaga. Umva, ariko yewe nari narushe, dore nuko. Ariko se, Mukamusoni, bite Ni byawe? iki se karo? Mukamusoni, Ni iki? kuza kunyicaraho ntari ubona ko kano kantu ari ak'umuntu umwe? Akoze nako umuntu umwe, ikintu kireshya gitya ni icy'umuntu umwe. Kukiyesa gutya se ndakubwiye ko ari icy'abantu babiri, Mukamusoni? Ese ibyo nabibwirwa Tubona ko n'iki? ari akandi ku ruhande. Gusa Iki karo kijaho umuntu umwe, n'iki kijaho umuntu umwe, nawe uzi ni mukozi w'umuntu ugize. Nawe ugeze umusirimu. Oya, ngo ni bwo mbere ugeze ku mazi, Mukamusoni. None se nakoreye mu mazi cyangwa navugiye mu mazi? Uricara gutya nk'imfubyi, turibona ko hari akantu kukogera ko kwegamira. None se ko utigeze ukegamira, nari kubwirwa Egera hano, n'iki ko Mukamusoni. ko ibi ni ibibazo ko kameze nk'igitanda? Urumva se katameze Igaga neza, katari gatanda kuva mu we. mugongo? Ni nk'uko abantu bicara nta soni. Ariko karo, umva, hano ndi kumva ari nk'uburiri. Karo, dore ko nja kubwira umuntu udasobanutse, aho urankosoye. Ariko, Mukamusoni, nakubwiye ngo njyewe nzagufata ngo usirimure, ngukure ku rwego rumwe ngushyire ku rundi. Ni ukuri pe. I mbega akantu we, ndi kumva Uri kari kumva kano kuva. gatebe? Uzi ko kagenda kakuvura umugongo neza neza, kakavura amaguru, kakavura inzara, ibintu byose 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 karabivura, Mukamusoni. Oya, numisha ewe we. Ii, turi kukumva. Ahubwo aha ntituzadutongana, nzoja nza nirarira, ntayo kuja ndarana nawe twaraye tuhangana. Kararira ubundi aho, None. Mukamusoni. Mm. Nta soni koko, ubu ngubu ko ugiye kuzaza ukora, ubwo se igisima kije kikakurya? Ariko ibisi imbaraga nabyo biratoranya, cyongera se kikajya iki? Ari inyama zindiho. Aho ukina n'ibisimba bya hano, aho uzi ibisimba bya hano ni kibiri iwacu. Igisimba cyane ugifata kikakumira abantu neza neza, na polisi zikagushaka, zigakura, zikakuvurira irengero. Oya se kandi. Ukuri kw'Imana da, ibisimba bya hano ntabwo biba byoroshe, ahubwo va Mukamusoni. Ahubwo se Karo, nk'ibintu wamenye gute? Ayo Mukamusoni, kanye mbanze mwe. Ushobora kuba nawe ujuje muri bya bikundi by'abagabo badasobanutse. Ayo Mukamusoni, kanye nje nkubwire. Nawe nkujya umbona gutya kiri umusore, najyaga isi ndakurahiye. Mukamusoni, bazi ko niba ifataga gutya ngafata ibimasa bibiri nkabigurisha, ngafata amafaranga nkagenda za Kigali, za Kenya, za Uganda, za Tanzania, hariya hose kagenda ngasohokera aho baba bafite ibintu by'ibiyaga, bafite ibintu by'amapisine, kaja ko ibintu byose niho nabimenya rega. Ugafata ukagurisha amatungo yawe ugiye mu buyobe, Karo? Akusubiye bwiki? Ubwo ni Mukamusoni. ubwenge? Ariko ubuzima nibwo bwa mbere. Amafaranga se utishimyemo, amafaranga ntasohotsemo ubu ngubu koko aba amariye iki? Ariko Karo, niyo nawe wabaye umutindi. Ntuzi. Bimwe biragusa. Kakubwire, iyo ntajya muri ubwo buzima ngo ngende nsohokera ahantu hose, ngo ngurishe inka zanjye, nsohoke ngende, ubu ngubu kano kantu mba nkazi. Takubuza, ariko nawe dore ukuntu usa. Arega Mukamusoni. Urakenye kumbe uzi ko ndashaka ngira ngo ni ibibazo bizima wenda wabaga uri kuzigurishiriza, kumbe wabaga wasohotse, Karo. Arega buriya gukenana mu mutwe. Ii. Ariko we. Uzi ngo wagize ubuzima bwiza gutya, ukajya usohokera ahantu hari amazi nkangaha, ukaza ukicara kuri tuno dutebe, ukaja mu mazi ukidumbaguza, none wari wajya ubuzima se? Oya se. Utarakugeza muri ariya mazi ngo utangire woga, utangire wogoga, uje upfa hariya ugere hariya tukubwira ko kino Ariko se ubwo uri kubona nohava nkagera ahandi koko? Mukamusoni. Ni iki? Ndabwiye ngo ngiye bitewe n'ukuntu ufite ubunararibonye mu kwigisha abantu koga, urava hano wamenye koga 100 ku rindi. Karo, umva, wabimbwiye nanjye ndakwizera koko. Nimba aribo bigishaga bari abantu bo mu rusisiro barogaga pe, uzi ko bamaze gukura bakabasha bigisha hariya muri Kivu. Uzi ko bajaga hariya kuri Kivu bagafata akazi ko kuja bigisha abantu. Ngo pe. Abakerarugendo bose bakaza abana Nibo baza bigisha abantu koga. Babigisha buriya nuko ntakundaga akazi ko kwigisha abantu koga, naho ubundi barabose nibyo babigishije. Ariko Karo, nubwo njya gupinga, ariko nawe uri umuntu w'umugabo, ni ukuri mu gihe cyawe warakoze. Ahubwo Mukamusumba, akubwire, reka tureke gutinda, ngwino mpite kwigisha koga. Karo, ibitotsi bitangiye kumfata, njye kuba ndyamye, uje koga uransanga hano. Mukamusumba, ukuri umusazi, ubusa nkuzanye kuryama hano cyangwa nkuzanye koga? Sinzi ko naho hari agatanda, Karo. None wabuze mu rugo wabuze igitanda cyo uryamaho? Nje ndahageze, igitotsi kiramfata pe. Umva nkubwire, Reka mbe Mukamusumba. nisinziriye, ugende woga uraza. Va mu bitanda, Mukamusuze, tugende kugira tujye tugende Ibi gukaraba. ni ibiki koko? Umuntu aroga adashaka ko niboneye aho bandambitse umusaya. Ese ko nakuzanye ngo nkwigishe, nakuzanye ngo uze Nawe uri umugabo uze utesha wirambike. umutwe, ntushobora kumpereza liberté yanjye. Liberté se, liberté se niyo yakuzanye aha ngaha waje koga? Sinyobewe ko naje koga, ko ndi kumva uri kumbwira ibintu Mukamusoni, byinshi. ukuntu ibintu bimeze, keneye ngo umuntu usirimutse ikintu nyine nkubwiye uhita ugikora. Akanya ikintu ugiye gukora, ugiye gutusimbukira mu mazi, rero kuntu nyine turakunda igikeke kigenda mu kigenda kimeze guca, ugiye gutusimbukira mu mazi guca. Ariko ye, simbukire mu mazi utari wasimbukiramo? Ariko se ushaka ngo amazi anyice? Ndasimbukira mu mazi ntazi no koga? Iki ni igitangaza ako, Mukamuso. Ni iki? Hanyuma se uramenya koga utagiye mu mazi? None se nimba uri kunyigisha, wosimbukiyemo ukanyereka ibyo gukora? Simbukire mu mazi, amazi anyice uri aha ngaha hejuru, Karo? Akoze, Mukamuso, utuzindungana gutya twakwica umuntu Ariko koko. woje ureka babarira abantu bigaga boga muri Rushoga, ndabayobe, ndabibagiwe. Mukamuso. Ni iki? Egera nkwereke, tasoni, egerayo. Se wa mwana we, ibi ni ibiki? Nkwereke. Ariko se Karo, ubundi uroga wambaye ingofero? Akoze, Mukamuso, kugira ngo umuntu uzi koga hari ikintu atakogana. None se amataratara nayo urayogana? Ntuzi nakoga ntarora haga, Mukamuso, nsimbukira mu mazi mba ndi kureba gatanu kuri gatanu, utuntu twose two mu mazi mba ndi kutureba. Ibyo byose urabyogana? Kugira ngo nkwereke, Mukamuso, nkerere. Se ibi ni ibiki ko nsinyitse we? Mukamuso, ndapfuye, Mukamuso, ndapfuye, ndapfuye, Mukamuso, we. Ayiga mana! Oh, ariko urusura ushako nashatse we, nakubwiye ngo akunyumva uri kwikoroza se? Ukorora ibiki? Urandebera ngo urikoroza, ntiwari umpfakaje? Rekera aho, Mukamuso. Isi we! Ahubwo se byagenze gute? Byagenze gute se? Uriya mugabo w'umuzungu ataza kukumfasha, ubu ngubu uzi ngo ubuzima bwawe ntibuba burangiye? Mukamuso. Eh. Mbwira kakubwiza ukuri, Mukamuso, nzi koga pe, ariko iyi ngiyi takara pisine kino ni kiyaga pe. Waje wiyemeye wigize ngo si koga, ngo wigishaga abantu koga muri kiriya kiyaga. Dore inda yabyimbye, sinzi ko noneho nazongera gushira n'ibijya ngo bimanuke ngo bihishe. Ako, Mukamuso. Ni iki? Kankubaze, ubu nkuko nuko ntawe wese mara ndi kwigisha abantu koga koko? Oya, nakwizeye, nakubwiye ngo kwizeye kuko ubimbwiye, ariko uko wabibonye wowe naje nkwizeye. Mukamuso. Ahubwo siyo nsinzire, ariko nyagasani. Mukamuso. Nukuri ko Imana zivuga pe, ahubwo iyi ngiyi ntabwo ari pisine, kino ni ikiyaga pe. Ni kirekire mukamuso, nsimbukiyemo. Ndakubwiye ngo mukamuso, ndaguka dutahe tuvanga. Oh, uragaragaye ko abagabo baragwira, abagore barashaka, abashaka ntibashake. Oh, mukamuso. Iki? Mva nkubwire, nta mbaraga zo guhaguruka, ahubwo genda unzanire uturyo mpanze ndye mbone ngende. Kajya umuriro.